Ndugu, nduri kureba ibintu by'ukoreye, ngiye kwiyahura ejo mu gitondo nibatagufunga. Damu Karoti, Karoti rwose uri umuyobozi, gitifu kabisa, umudaso urazimaze rwose. Wowe sinapfa vuba. Uko byatangiye. Ajya shangu wabaye wakangahe? Wa 81. Embe 81 n'umwe ha ujyaje uribera uwa 300 cyangwa uw'igitanu 80 uba watsinzwe. Awe abanyeshuri bari abake gusa. Imana muragiki ko numiwe, nashatse akazi byanze, ibirenge wajabitse nanjye nuko maze bizagenda uko amarira data abaruba mada. Karame mugabo wa. Ngabo wawe se ushaka ubwo umunsi nabaye sejurume biravamo. None se uvuye mu kazi? Ntabwo Kazi uvuye mu kahe ko kuva cagenewe nicaye aha? Ntabwo wabimbwira ngo bishoboke. Nahamagaye. Ubyuka mu gitondo. Nahamagaye Nyakabungo byanze, mu Rugerero byanze, i Nyamirambo byanze, mu Condo byanze, muri za mugamuga ngo ndabigenza ute? Hoya, ntabwo byashoboka kuko hari n'abandi bati none se ntabwo wajya kubagara n'imbuga y'umuntu bakaguha 500 ukayanzanira? Umugabo gaje no kubagara se. None se ntabwo wanzanye wihizeye ko byose nzabikora? Dore ngiyi piki, nawe uje urajayo ugakora. Sinabishobora kuko si wamvuye Ugakunda mu uvunya imirundi. Si wamvuye mu rugo. Never. Ninjye wamenye gushaka sha, ninjye wamenye None wanguye gushaka. mu rugo njyanye Ninjye he? wamenye gushaka. Wanguye mu rugo Udajaje njyanye he? gukorera ngipundaga ndiguhemba ikibina. Oya, rwivuga gutya. Ni ukuvuga ngo rero babahaye ijambo, niba ari uburinganire ni uburinganire, niba ngiye mu kiyede nawe ugomba kuja he, niba ari ikiboyi icyo uzakora, niba uzajya kwikora umucanga birakureba, ibyo ndobindeba. Rero niba akazi kabuze umunsi gumwe, wishaka kubinyegekaho byose. Wanyine igishoro ngo ngende ndakora ngo ugire agenda gushakisha nanjye nzi gucuruza, si wakinyine nagusabye amafaranga ngo njye ndayajyana mu ndaya zanjye ngo njye ngo ndindaye? Njye ntabwo ndindaye, wanzaye ndi umugore, nsigaye nirirwa ndyamye hano mu nzu bitewe nawe. Usabaga igishoro c'70,000, si ikiyede nangahe ndari bitatu. None se iki Bitatu mu gihe nadashoboye kwikorera ya matafari, mu gihe wankuye i Kigali nza mu cyaro none. Inje wamenye gushaka ndanga abanyamuke. Neva, wanguye mu iriya mu Ujaje uraja guteka imitwe i Kigali. Guteka imitwe i Kigali none wayiteka? Kandi ibyo bibarishishaga. We, mereza igishoro ngenda. Ndakuzanira amazi sha ninywere. Guma aho ngaho mwana we, uri kumutuma amazi se? Ntusi n'ibindi wabigira inda, ndakuzanira amazi sha. Wijya kuyamuzanira. Kuzana amazi. Wijya kuyamuzanira. Yampaye nka Yakwabura, data rero. none se ajya kuyazana gute kandi Burya rero twaburaye? nkubwire, reka ngwereke ukuntu ibintu bigenda, kumva ukubona ubuzima bwaguranye. Ushaka kundi wasubira iwanyu icyumweru, nanjye nzubire mu rugo ikindi, tuzikusanya tugaruke udufaranga twabonetse, aho guca ndo byavamo. None se reka nkubwire mugabo wanjye, none uyu mwana reba yambaye ibirenge. Zamujana iwanyu, asiko iwanyu mwe mugiraga n'imirima. Namujyana mu rugo i Kigali bagira imirima? I Kigali nta mirima bagira. Kizasigara kwa nyirakuru. Oya, ntabwo nata umwana wanjye, ugomba kumpereza igishoro ngarira umwana wanjye agakura nk'uko nawe nyoko yakureze agakura. Ndakubwiye ko nakuze. Ntabwo byakunda, none wanshatse utari umugabo udakuze. Sawa rero, uyu munsi murifumbata. Oya, neva mwana wa, ntujye kumuzanira amazi habe na rimwe. Ibi byo noneho nta nubwo aramenya n'igihe byaririwe, uretse mbishyushye vuba vuba njye n'umwana wanjye tujye asange turyamye turi mu buriri, ubundi nasakuza gatoya arambona. Ibi bidegede ni bande babicaga? Abari badata mberuka nde guhinga isarura ntajya mbona rwosha muri gukina ibi ako byiriwe birakubitana numiwe. Murekera, murekera, mumva impande zo nkunda akavuyo, ibi bihaza ninde ubicaga? Baramuze mwiri. Eh, byahiye, baheduke. Mbese wabihaye? Baheduke sha, umbikire nanjye ndaje. Ubuse sigaho ndangije nzaba ndabaga ntusiko nderaga bigasabuka ngabibasi mana mada niko mada, zana zana Guhiga iseka. Birashushe. Ngo nibyo bijya. Kari by'abana se banjye nari nashyuhije. Ngo abana ngo bande? Nari nabibashyuhirije ngo babirye. Ngo abana nabyaye Ni bangahe? abana banjye, ni abana banjye. Izo mbe Ko wanze ndigamiye kubahahira se? Musaza kazi kasi mugende babona mbese rera. Ese ubwo kunsorera Ibyo byose abana? byarayemo byagira biha abana Ese nibo bashaka mu nibyo kazi. bitumije unsorera abana yewe? Umva nkubwiye. Oya, ndakubujije, ndakubujije, toka, ndakubujije. Agiye mu buyobozi. Toka. Ngiye mu buyobozi. Genda. Toka. Ujye wansorera abana se, nta soni? Genda, agize amahirwe nagukira, nta soni. Ndagiye ego warudo zayo zambitana. Inyange, uragenda ujye kureba n'abandi bana, sibyo? Ay, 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 ay. Bo. Ariko umutekano kananiye, umutekano kananiye. Nagacohereza raporo ku gihe. Nibuza kumuhamagara mu kanya ku bishoboka, ngomba gushaka iyindi strategy ngoresha. Mudugu, baramutse. Mudugudu, rero ngiye mpuye n'ikibazo. Bya byera tukasimbizi bifashe duri igipangu byaje gutwiba bya bitunda byacu. Ndaje rero nkumfashe. Ufashe? Ko se mudugu, wambabarira ukamfasha koko bitaragera kure? Ariko ya mukobwa nkubwiye, ukeka ko iyi karamu iguha umwuka. Ese Wajya kuri mudugudu butike wabereye bakayikisha. iki? Biraguca nawe ujye umenya ubwenge, sibyo? Ah, mudugudu, nawe ushaka ibya ruswa. Oya, ruswa si ruswa, ruswa uzi ko duhembwa. Umenye ko ruswa umuntu Oya, wayitanze oya, n'uyihabwa. nuvuga gutyo uhita wigendera, sibyo? Vuga gutyo uhita wigendera, sibyo? Mbese misoro 500. Ariko hose wajya Ariko umenya yuko ubifungishirize, wajya ubafungishe. umenya yuko tudahembwa, sibyo? Wowe mwindekere ushaka wanakitaye. Ubafunge. Wowe icecekere, wowe ugenda ndibuza kubikora. Oya, reka. Mudugu, uraho. Ufite ibibazo bikomeye Umpamagara cyane. gutyo bimeze bite? Umuntu uzindukiye bimeze bite? Twuzanye ibibazo imbere yawe, umva twaje twakaruhura kabisa. Murabizi yuko ari kwa karuhura. Turabizi neza. Cyane wowe mukobwa we, tuzabona neza. Wowe ho bindekere. None se ngenda utamaye igisubizo? Igisubizo ni uko saa 8 zuzuye abana bari muri gereza. Ubwo murampamagara. Wowe ndaguhamagara, wowe ujye urahita unabibona kabisa. Sasa mwebwe ngo bimeze bite? Dufite ibibazo. Muyobozi, rwose dufite ikibazo kidukomereye, dufashe kabisa, twaje iwawe. Ikibazo kikubakomereye? Ngo pe. Kaduhere kuri uyu nguyu, wowe ufite ikihe kibazo? Dore guca muyobozi, ejo bundi mwaraje mu mudugudu, ubu nyine mugiye kudutera inkunga nyine. Naragiye ngurisha ihene, ngura inkoko, ndatunga hariya, naroroye, ariko nyine ngewe inkunga narategereje narabuze. Ubu rero guca narabuze kabisa. Gusa nawe uri mu bantu banzindukiye ngo baje ngo gushaka ngo bafite ibibazo. Nge hano hari abantu baba bafite ibibazo mba ngomba kubikemurira. Ibyo rero uzabibaza setu, sibyo? Uzabibaza setu nubwo biba binandeba, sibyo? Wowe katugere kuri wowe. Ikibazo mfite, ejo bundi batse umudamu ari kwicururiza amavoka. Ubonaga bari abanyerondo, ubonaga uri gucuruza ko nabatera igitebo cyawe cyangwa ibase yawe. Kino kibazo nshaka ko mukigaho muri ng'abayobozi, rwose mudufashe, rwose muturwanirire. Bo, ikibazo cy'ufite ni icyo kuba bafata abazunguzayi. Abazunguzayi. Bari gushaka mani ukuntu babona n'amakayi y'abanyeshuri. Amakaye y'abanyeshuri? Ndagira ngo ubwire ko rero leta ari uburyo yafashe ikajya ifata abacuruzi ikababumbira hamwe, sibyo? Yego. Biriya byo bakora ni mu buryo bwo guca iki akajagari. Nose ejo bundi batse umudamu karoti rwose uri umuyobozi gitifu kabisa umudaso urazimaze iki? Rwose azimaze iki? Bo, mbese icyo nicyo kibazo gikuza? Icyo kibazo kabisa mfite kabisa, twige ikibazo cy'abazunguzayi, mutugwanirire, umva. Leta yakoze uburyo bwo kubumbiriza hamwe abantu. Wapi, mbonaga ari abanyerondo, niba ari abayobozi bashizeho, niba ari abaki. Bariya baba bari mu kazi kabo. Oya, mutwigeho kabisa, mwashomuka n'abakuraho kugira bigende kuriya. Babakuraho gute? Niwe wabashizeho? Mwashomuka bakuraho. Mbona ndagira ngo ubwire ko biriya bintu bijyanye no kuba bari gufata biriya bintu. Yego. Gusobanurire neza nawe ubyumve, kuko mbona usobanutse. Yego. Iriya ni gahunda ya leta yashizeho yo kugira ngo uri kubona bariya bo mu isoko, bariya bo mu isoko batanga imisoro. Natwe twasora. Baradekaraye bavuga ati: "Ese bano bo hanze y'isoko kubera iki bo bacuruza, twe dusora, bo ntibasore?" Natwe badushire imisoro, natwe tuba turasora. Umva, niyo gahunda kabisa. None ko biteje akajagari? Kandi tuzaba turi gusora. Muzamura gusora ahubwo se mwajya mu isoko? Oya, ntahari hanze aho turi turanyuzwe kandi turi kubona abakiriya. Muri kubona abakiriya? Yego. Nyuma abo mu isoko? Nabo bazaba barababona, ariko mudushire imisoro twese duhurize hamwe, aho babanza gukunga kudufata bikava. Bo, okay, ndajya kwa gitifu, ikibazo tucigeho, turebe uburyo twagikora, kuko nanjye nsigaye mbona harimo ibintu by'akarengane, haba harimo ibintu by'akarengane ukuntu. Sawa, ndibuze kujya kwa gitifu, icyo kibazo bagikora. Sawa, urakoze. Sasa wowe w'urubyiruko uzajye kwa sedo, siko nkubwiye? Sawa. Urakoze. Sawa. Abayobozi b'iki gihe ko Reka dutegereze turebe. Bazadusomeza. Bizahera mu kirere. Kumere mwe. Mbese muvuye mwe? Kwa mudugudu. Ariyo se ariyo ubu nanjye niyo ngiye. Umugore yandesheje umutwe na frère kubizi ubuzima bw'iki gihe, umuntu ari gukorera icyatanu, agakorera icyabiri mu kiyede, ipiki yayinyatse ngo bana. Gerayo, gerayo. Ejo bundi nakoze kumva 3500, turahaha nimugoroba. Navuye ati: "Rero hari igihe umuntu abyuka nta kazi afite, reka tujye duke turazemo." Twakumva ngo abyutse ari kubeza abana ba karitsiye, wagira ngo nakoresheje ubukwe. Kangereyo. Gerayo, gerayo. Kangereyo. Simbuka. Mudugudu. Mudugudu, urabizi ko ibintu bimeze nk'iyi minsi, sibyo? Nje ntabwo nje hano ngo nje gutakamba, sibyo? Yewe, ejo nagiye mu kazi, n'ejo bundi mwakoze badusaba ag'imitekano, ni wowe waje kugafata, nagaguhaye. Nimugoroba kabaye mbadahashe, mbaye 3500, siga abahede baduhembaga. Muri make, ikikuzanye ni ikihe ikibazo? Nicyo ndi kujyaga guhera mu mizi nyine ngo ucumve. Ndasa ku ndego. Nose ndarasa ku ndego, buri urambashara. Ndagufata. Reka ndasa. Nimugoroba twatetse ibiryo by'3500, ndavuga ati: "Rero iteka dukeya, tahura dukeya, aba ari two tujya, ibindi turabijya mu gitondo." Umugore wa bizima, ndabyutse ndabagaye umurimo, ndagunevuye, igihe cyo kurya kigeze arambwira ngo abihaye abana bakayitsiye. Ntuzi ko wagaburiye abana bakaritsa, n'ikihe kibazo? Narababyaye. Wowe uri umugabo, urakomeye. Narababyaye, noneho nje njaja ndakora abana, nje kugaburira ba rubanda. Kiriya cana cyo kwa cabiriye nico kwa ntuza kwa Damascene isa twaraga rongesha. Noneho muyobozi, njyewe ndago njaja ndagaburira rubanda ibyana by'ibikire gusa. Ibyana by'ibikire? Dore aga amabavu si amapiki n'amasuku. Ufite ikibazo cyo kugaburira ibyana by'ibikire byo kwa Damascene? Bya rubanda nyine. Umva rero kangubwire, wa muhungu. Uretse ubundi. Ufite abana bangahe? Manza ndatavuze icy'ingenzi. Ikintu cy'ingenzi nshaka ni ugutandukana n'umugore, ukagenda ukamunyena, ukamwahukanisha akaja iwabo. Kuri icyo kibazo cy'ibiryo? Cy'ibiryo nyine. Arega baca umugani mu Cyongereza ngo Sawa. "We eat to live. If you don't eat, you can die." Hey. Bo. Ya rero. Rero ikibazo nacuze byose nabikemura. Bige nibyo nshaka. Faranga niyo mgenegere ko jwanjije. Umudugudu. Niba ndayo soroti. Umudugudu, muvuga ngo ni yahuye. Wajya muri Nyabarongo, wajya muri Sebeya, wajya mu Kivura hepfo mu Ese Gisenyi. Mudugudu, kubizi wa mugabo we, ikiyenda koza amafaranga baduhembaga. Urukwiruhiriza ubusa buno, nanjye namenye ubwenge sha, urangora ndahembwa. Ngo nduri kureba ibintu by'ukoresha. Ubwenge iki? Ngiye kwiyahura ejo mu gitondo niba batagufunga ungaye. Akosha wambwa, bari gufungana. Ndakubwiye ngo ungaye. Genda wiyahure. Ungaye, ungaye, barakumbaza, barakumbaza. Urambe. Gusizaho ibikumi barabigusangana, mudugu. Umva nkubwire sha. Mudugu. Ngiye kwiyahura, ngiye kwiyahura, ngiye kwiyahura, bavire mu buzima ibyo bashaka se. Ere mu buzima ngabanye imitwaro, ari imitwaro yabo kabisa. Kaniyahure, niyahure, wenda. Wenda rubanda rwishime, bishime pe. Mwondo sinayapfa vuba, bahita kunyica. Uranyicara niko nabona atagucika. Ndafunitse sha. Njya kurara sha, njya kureba ubundi buryo.